Hello my guys, ya mumeze mute bavandimwe? Ni ukuvuga ngo hari umuvandimwe wambajije ngo nzabigishe uburyo wa downloadinga icyo bita VidMate, kumwigisha kudownloadinga VidMate utagombye gukora share ku wundi muntu. Ni ukuvuga ngo muri Play Store ya downloading, iyo wanditsemo VidMate usanga nta ziriho, n'izo usanze ziriho uba usanga ari iz'impimbano, atari ziriya za original. Noneho tugiye gushaka original VidMate ariya dukoresha. Then urajya muri browser yawe ukoresha, noneho usearchingemo VidMate. Muri browser yawe usearchingemo VidMate, original VidMate nyine tubibone niyo dushaka. Then ukimara gusearchinga VidMate, harahita haza page imeze itya. Ni ukuvuga ngo page iraza iraba imeze itya. Ni ukuvuga ngo weho urahita ureba handitse VidMate, niyo link uraza kwinjiriraho. Iraza kwinjira iraguha VidMate original. Noneho then urabona bahita bakwereka amafoto ya VidMate, then urahita ukanda free download now. Noneho then urabona ko barakubwira ko hariho video, hakabaho music, hakabaho n'amafoto. Ni ukuvuga ngo urahita ukupa telefone bisanzwe, then nimara kuba completed, imaze kwidownloadinga, ujye muri file. Then numara kujya muri file, urebe ahantu hajya application. Ntabwo iyo utayinstalla, uhite uyinstalla, uyinstalla, then uyifungure bisanzwe. Nurangiza uyikoresha, turi kumwe muri video zikurikira.